Banki Nkuru y'u Rwanda yakuzaniye igisubizo kigufasha kugeza ikibazo cyawe ku bo bireba mu buryo bworoshye. Intumwa izigiye. Banki Nkuru y'u Rwanda yoroheje uburyo umuguzi wa serivisi z'imari yabasha kugeza ikibazo cye ku bo bireba mu kigo cy'imari cyangwa kuri Banki Nkuru y'u Rwanda bitamusabye kugera kuri icyo kigo. Intumwa yashyizweho gushyira mu bikorwa itegeko ryerekeye kurengera umuguzi wa serivisi y'imari, ingingo ya 36, aho ibigo by'imari bisabwa gukemura ibibazo n'amakimbirane mu mucyo, hanagaragazwa uko byakemutse. Intumwa ifasha abaguzi ba serivisi z'imari bafite ibibazo kuri serivisi zitangwa n'ibigo by'imari mu Rwanda. Intumwa ikoreshwa ite? Unyuze ku rubuga rwa murandasi rwa Banki Nkuru y'u Rwanda, kohereza ubutumwa bugufi kuri 6605 kuri WhatsApp nomero 0791 77 721 cyangwa ku mbuga nkoranyambaga Facebook na Twitter za Banki Nkuru y'u Rwanda. Urugero rw'uburyo watanga ikibazo cyawe. Jya ku rubuga rwa murandasi rwa Banki Nkuru y'u Rwanda, ufungure, andika wohereza ijambo ushaka ryo gusuhuza, iragusubiza ikubaza ururimi ushaka gukoresha. Hitamo ururimi ushaka gukoresha wohereza. Hitamo maze wohereza urwego ikibazo cyawe kirimo, andika amazina yawe, andika email na nimero ya telefone yawe ushobora koherezwaho igisubizo cyangwa kwandikirwaho kugira ngo utange ubusobanuro bwimbitse ku kibazo cyawe. Andika ikibazo cyawe mu magambo arambuye, andika ikigo cy'imari ushaka kugezaho ikibazo cyawe, emeza niba ikibazo ari icyawe bwite cyangwa niba ari uwo uhagarariye, emeza niba amakuru watanze yanditswe mu buryo wifuza, iragusubiza iguha nimero ushobora gukoresha kuri cyane uko gikemurwa. Ni izihe nyungu ziri mu gukoresha intumwa ku muguzi wa serivisi z'imari? Umuguzi wa serivisi z'imari abasha kugeza ikibazo cye ku bo bireba mu kigo cy'imari cyangwa muri Banki Nkuru y'u Rwanda bitamusabye kugera kuri icyo kigo, ndetse anabashe gukurikirana uko gikemurwa mu buryo bworoshye. Umuguzi wa serivisi z'imari ahabwa nimero yo gukurikirana aho uburyo ikibazo cye gikemurwa. Iri koranabuhanga ryakozwe na Banki Nkuru y'u Rwanda ku bufatanye na Proto, BFA Global, ku nkunga ya Africa Digital Financial Inclusion Facility.